Umugabo ari hano ari gukusanya ibimenyetso. Uzi ko uziburanira, ntabwo uryama, urara wandika ingingo uzatanga akantu ku kandi. यार ही तो प्यार है। Yaje guhura na fande wa Rusitomu. तो हथियार है रुस्तम का। Cynthia, मैं तुम्हारे future Cynthia, ntangiye guhangayikishwa n'ahazaza hawe. Umva fande. क्यों? Kubera iki? देखो, रुस्तम को नेवी से निकालने का Igisirikare cyacu cyahisemo kwirukana umugabo wawe Rusitomu. शायद वो तुम्हें डिवोर्स भी दे देगा। Nawe kandi urabona nafungurwa gereza azaguha divorce. और अब बेचारा विक्रम भी नहीं रहा। Na Vikaramu chéri wawe wenda wajya kurwa mukundana nawe yapfuye. It's very difficult for a single Urabizi, umugore rero udafite umugabo muri iyi minsi survive without any kubaho biramugora nta muntu umusupportinga. Akira, urumva urajya hehe? Yaba umugabo mwashakanye wapi, uwo mwaryamanaga yapfuye, urabigenza ute? मेरे पास एक रास्ता है जिसे तुम्हें जिंदगी Njyewe भर mfite uburyo nagufasha mu buzima bwawe, ntuzigere ugira ikibazo cy'amafaranga ubuzima bwawe bwose. Umugore wese uri mu bibazo, abagabo bafite amafaranga batangira gusa nk'abamufatirana, bamwereka ukuntu ahazaza he hateye inkeke. Rustam Atabafite. हमारे कुछ extremely important और classified Uburyo bwo kugira ngo ayo mafaranga ubashe kuyabona, umugabo wawe Rusitomu afite inyandiko zihambaye z'ibanga. Izo nzandiko turazikeneye zijyanye n'akazi kacu. Kind of strange these days. Ariko umugabo wawe muri iyi minsi asigaye yitwara mu buryo budasanzwe. We're willing to give you 10 lakh of rupees. Twiteguye kuguha miliyoni y'amarupi ukaduha izo nzandiko. Miliyoni 1, yego. 10 lakhs. Miliyoni ngo ni 10 lakhs. Uyu araseka. Kaduha izo nzandiko bibi. Umugabo urakure y'urwandiko ararumuha. Uyu ni afande wa Rusitomu buretse. Admiral Kamat. Umbabarire, Admiral Kamati. मुझे अब आप लोगों के future के बारे में Ubu ngiye mpangayikishijwe ahubwo n'ahazaza hawe wa mugabo we. Rustam ने मुझे पहले ही आगाह कर दिया। Rusitomu yari yamburiye. उसे ध्यान से Ndagira ngo unyumve neza, madamu. जल्दी ही एडमिरल कामत तुमसे Vuba bidatinze Admiral Kamati araza kukureba. पास कुछ important documents है। Akubwire ko hari amadokima y'ingenzi mfite. बहुत सारे पैसे भी offer Araza no kuguha amafaranga menshi wenda ngo aguhe izo nzandiko. तो तुम उन्हें ये लिफाफा दो। Ibyo nabikora uze ko mumpera ino envelope. Rusitomu yamaye envelope ngo nyiguhe, handitseho ngo iki? Miliyoni 5. Mad. Yasaze, arashaka miliyoni 5, ntabwo ashaka crore कहां से लाएंगे? Nako mbare miliyoni 50. Makhija का हिस्सा 5 करोड़ था। Vikram Mehija wapfuye, umugabane we wanganaga na miliyoni 50. Izo miliyoni 50, niba mushaka ariya madokima mugomba kuziha Vikram, apana miliyoni 1. Umugabane we wapfuye mu wuduhe. Swiss account में ट्रांसफर हो जाने चाहिए। Ayo mafaranga miliyoni 50 turaguha konti yo mu Busuwisi uyoherezaho ya Rusitomu. नहीं किया तो? Nintabikora? तो रूसी ने आपको बताने को कहा है। Rusitomu yambwiye ngo.